undi turimo tuvuga ku rupfu rw'umwana mutoya, umusore wari ukunzwe cyane bamwita Yvan Buravan, n'undi niryo zina benshi twamumenyeho, dore ko ni umuhanzi wari umaze kubaka izina rikomeye cyane muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse no mu karere k'iburasirazuba. N'undi reka rero nihanganishe abakunzi, abafana, ababyeyi b'uyu muhanzi wari ukiri mutoya cyane, dore yuko yavutse 1995 akaba n'undi yitahiye muri 2022. Urumva ko ni umusore wari ukiri mutoya, dore yuko yari afite imyaka 27, yenda ntago twaperereje neza ngo tumenye nimba Yvan Buravan hari ahantu yarasize umwana, bibaye bihari abaye hari n'umundi byahazaba ari byiza, ariko n'umundi niyo yaba atanahari, hari byinshi yasigiye Abanyarwanda, abakunzi ba muzika nyarwanda ndetse n'abandi bantu benshi bakunda ibihangano by'uno muhanzi, bakaba bamwita n'undi Yvan Buravan. Yes, reka mbanze ngo this is Summit Show kandi subscribe kandi no kuri iyo nzogera kugira ngo tujye tubana n'ubundi mu nkuru ndetse n'ibiganiro byinshi tugenda tukugezaho gatanu. Kandi uyu muhanzi Yvan Buravan byamenyekanye n'umundi ko yararwaye n'umundi kanseri y'urwagashya, ngira ngo yabanje kwivuriza mu Rwanda babona yuko bidashobotse yuko n'umundi uburwayi bwe atabukira neza, nibwo yaje kuba ajya mu gihugu cya Kenya, dore yuko naho n'ubundi mu gihugu cya Kenya babonye n'umundi naho batamushobora, niko n'ubundi kuza kwimukira n'ubundi mu gihugu cy'Ubuhinde ari naho yararwariye, ari naho n'ubundi yaje kuba asezera n'ubundi muri ubu buzima bw'isi. Ubuzima bw'isi usanga umunsi twishimye, ejo ugasanga twababaye, undi munsi ugasanga twababaye cyane, ejo tukongera tukishima cyane. Isi yacu niko imeze, nyeka ko nta wabihindura kuko n'undi nta wahindura imigambi y'Imana. N'undi reka twizere tudashikikanya yuko n'undi uyu musore Yvan Buravan yagiye n'undi kubw'imipangu y'Imana cyase kubw'imigambi y'Imana. N'undi reka tumwifurize gukomeza kuzagira iruhuko ridashira, ngira ngo umusore wakunzwe kuvugwaho n'abantu benshi cyane, dore yuko abastari benshi bakomeje kugenda babazwa n'ino nkuru, n'ubundi benshi bagiye babyerekana, harimo abastari bakomeye muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda. Nkeka ko nawe ahuriye inkuru kabisa, waba uri mu gihugu cyacu cy'u Rwanda cyangwa se hanze yacyo, ukunda uno muhanzi nyarwanda, ukunda umuziki nyarwanda n'ubundi, nkeka yuko inkuru nawe yaje kuba igushavuza. Kuri uyu munsi rero, kuri uyu munsi nibwo Yvan Buravan umurambo we waje kuba uvanwa n'ubundi mu gihugu cy'Ubuhinde ku isaha y'isayine, rwose indege yari imaze kuhageza ku kibuga cy'indege n'ubundi hari i Kanombe, nibwo umurambo w'uno musore Yvan Buravan wari umaze kugezwa n'ubundi ku kibuga cy'indege. Rero makuru ariho nuko hagati y'ejo n'ejo bundi nibwo n'ubundi umurambo w'uno musore tuza abantu benshi bazagusezera ndetse ukanashyingurwa n'ubundi, ubundi tugakomeza kugenda tumwifuriza iruhuko ridashira. Urumva ko n'ubundi hagati y'ejo n'ejo bundi nibwo bazatumenyesha igihe umurambo we bazawusezera, urumva ahantu habugenewe, ariko n'ubundi hashobora kuba ari hariya mu karere ka Kicukiro. N'ubundi amakuru yose n'ubundi ndetse na Umuhango live bose ushobora kuzakurikira hano kuri Sami TV Show. N'ubundi ngira ngo n'ubundi uyu musore yakomeje kugenda avugwaho n'abantu benshi, hari indirimbo nyinshi yaragiye afitanye n'abandi bahanzi zimwe zitarasohoka, hari izindi ndirimbo ziwe, ngira ngo uyu muhanzi yakundaga gukorera kwa Bobo Pro, ngira ngo ni nawe watumye tumenya Yvan Buravan. N'ubundi
ubwo yazaga mu muziki 2013, ariko na mbere yaho yarawukoraga ariko atarabyinjiramo neza ngo abantu benshi tugende tumumenya. 2013 rero nibwo yaje kuba n'umundi amenyekana ku isoko rya muzika, dore yuko 2018 yaje n'umundi kuba anegukana igihembo gikomeye cyane hariya mu gihugu cy'Ubufaransa n'umundi, dore yuko aba bantu iki gikombe yari yaranegukanye baje n'ubundi no kongera kukimusubiza mu rwego rwo kwifatanya n'ubundi kwerekana yuko n'ubundi bifatanyije natwe ndetse n'aba n'umuryango we n'ubundi ko kabisa na nabo iyi nkuru yagiye ibashengura. N'ubundi nyine ubwo umuntu inkuru itashengura ni umuntu nawe utagira amarangamutima, yari umusore mutoya, yari umusore ukunda abantu, ukunda gusabana, mbega yari umusore ntiwavuga byinshi cyane, ariko nyine urupfu niko rugira n'ubundi. Reka aho ari hose n'ubundi tumwifurize kugira iruhuko ridashira, ngira ngo nubwo agiye ntago agiye burundu, dore yuko adusigiye indirimbo nziza, adusigiye ngira ngo indirimbo z'uyu musore hari benshi zagiye zihindurira ubuzima. Umusore ukunda kwibanda ku rukundo, ngira ngo ni umusore warangwaga n'urukundo. Reka rero nizere ko n'ubundi umuhango wo gusezera uno musore nawo uzagenda ugenda neza, ariko hari n'abantu benshi bifuje ko uyu musore habaho nka GoFundMe, buri muntu wese amafaranga afite cyangwa se ubushobozi afite akagira uko yabigenza n'ubundi, kugira ngo twereke umuryango we nawe ko tukiri kumwe nawo, ngira ngo ni ibintu bikiri kwigwaho n'ubundi, ngira ngo byose ndakomeza kugenda mbigukurikirana gatanu ku kandi, ndetse n'umuhango wo gusezera ndetse no gushyingura Yvan Buravan usezeranije ko byose ndi bubigukurikirana. Icyo usabwa ni ugukanda subscribe, ugakanda like, ugakanda n'ubundi no kukazogera kari hirya mu nguni, kugira ngo tujye tubana gatanu ku kandi. Ciao ciao.